Wowe wahoze uri urubavu rwanjye, none warusize rurangaye. Uwari uwanjye se kumpemukiye? Narakwiyeretse na mbere nkirimo. Aho wanyuze ushaka kwigendera, wahasize ibikomere byinshi cyane. Nabuze umuganga wahamvura, hari hasobetse umutima wawe, uwo nahoraga nita ingenzi. Njya nibuka nyabusa nkigusaba, ibyishimo byinshi byari hagati aho, nkongera nkiyibutsa ukigera iwanjye, udukino twacu nk'abana bato. None nibyo byavuyemo umurava, wanyerekaga uruhande rwiza gusa, nyamara ntawe utwikinze umwahisha umwotsi. Gusa nta kintu kijya kimbabaza nko kumva aho nyuze bose bavuga ngo dore umugabo wa wa mugore wanyuze aha yikoreye imyenda ye. Nuko mbikubwira ukagira ngo ndakwanze, akenshi uba wifatiye amazi, kandi ubwo bebe aba yiriwe imuhira, heruka umugongo mu mwaka ushize. Ishavu ryanjye nuko utaribona, naho ubundi ubu narashavuye. Icyakwereka mu mutima wanjye n'amarira menshi y'agahinda, iyo ndebye ukuntu bebe yigira ariragira atese mama arihe, nanjye nakwibaza ko wananiye, nkumva intimba inyeguye mu mutima. Muvandimwe wanjye jya ukunda ugukunda, ntukamuhemukire ndabigusabye. Mujye mujya inama mwungure urugo rwanyu, muhe abana banyu uburere bwiza, nibo dutezeho uru Rwanda rw'ejo, byose tubikesha mwebwe mutubyara, icyo maze mubyarira igihugu, uwari uwanjye njye yarananiye.